ndabona natazi. Ladies, ibyuki mwiriwe neza, nizere ko meze neza aho muri hose. Ni mushasha hano nge banyita Nickie nkongwa ikaze, muryango mugari w'ibyuki, umuryango horuri on point, ibyukisquad, welcome and welcome back. Nkuko mwabonye ku title rero, uyu munsi tugiye gukalaringa umusatsi wacu, tuvane muri kala y'umukara tujyane muri kala ya bronze yitwa bronze copper. Ahantu naguze ikala bambwiye ko umusatsi wanjye ushobora kuva kuri i black mubona ukagira amwe muri aya mabara bitewe n'igena imajijemo cyangwa se n'ukuntu umusatsi wanjye uri resistinga kuri iyi kala. Murabizi ko rero ibintu byose biri crazy, nta handi bitrayingira, nimwe bantu banjye. Just in case hari n'undi ushaka kubigerageza, nkaba mbibutsa ko umusatsi wanjye, don't mind me, mpamvu umusatsi wanjye umeze gutya ni uko nawe uraye nkomeshemo, bakonseye ko ugomba kumesamo mbere y'amasaha 24 ku buryo nta residue, nta mavuta, nta kintu kimwe kiba kirimo kugira ngo kala ikore uko ugomba gukora. Ariko nanabibutsa ko umusatsi wanjye ntabwo ari natirere, umusatsi wanjye nashyizemo relaxer, texturizer ikora amawave n'amacurls, ariyo mpamvu mwari mumaze iminsi mubona agasatsi kanjye kameze nk'aka abantu b'amitisi kakanyerera ukuntu kubera ko nashyizemo iyi wave is texturizer ya wave na curls, barazigurisha ahantu hose ma cosmetique ndetse n'izi kala muri Simba, muri Marine, ma supermarket ahenshi ziba zirimo, wayibona n'i Kigali. So ya mbere yo gutangira rero, nk'uko mubizi niba utarakora subscribe, please do subscribe, mara gusubscribinga ukande akazojya karere ku ruhande kugira ngo ugiye uri updated igihe cyose na uploadinze video nshyashya. Ndagusaba abeke, go follow me on my Instagram and Snapchat just to keep up with me. Tudatinze rero kadutangire na madness yacu. So yeah, obviously rero niyo mpamvu nambaye iki gipira kugira ngo just in case kala iramutse intakayeho cyangwa se bijya aho bitagomba kujya nk'ibinyandurizo skin cyangwa se akenda nashaka ko gapfa. So muri package rero hazamo itube n'iyi ntuze, iyi ngiyi bayita ngo ikingo creme jeri, akaba ari developer, iyi ni kala, iyi ni developer, urabivanga Jesus miriwari kabiri atakaye. Hakazamo iki kindi, hazamo conditioner. Yes, hazamo conditioner, bavuga ko itreating umusatsi ikawurinda kuba wavunika, ikanawukomeza, ufetira gukomeza kubera ko gukararinga hari ukuntu byoroshya umusatsi w'umuntu. Ndetse hakazamo na treatment creme, agatibe usigamo iyo urangizije gushyiramo kala. Hazamo nanone iziganza amashashi ebyiri ukoresha. Ibindi bukenere ni shampoo na conditioner bisanzwe. Ishampoo najyaga nyigura muri Marine ibamo nuze nako, iyi ni conditioner, naho iyi shampoo yo shampoo akoresha iyo ariyo yose ufite. Njyewe nibyo ngibyo mfite. Izana notice uko navuga kataloge uko uzajya uko ugomba gukoresha izi produit. Nabonye icy'ingenzi ni uko niba ufite produit ugomba byibura gute warashyizemo produit ugomba byibura gutegereza hagati y'ibyumweru bibiri n'ukwezi mbere yo kwaplika cyangwa se gushyiramo i-coloring. Ibyanjye rero nkaba produit maze igihe kingana gute nyishyizemo, maze hafi ibyumweru bitatu irimo, donc I'm good to go kwambara gown. Donc watubwira ko dufata iyi creme twarangiza ko nari nzi ko si ari umutuku, nkaba mbona atari umutuku. Muri ukuntu isi ngebwo numvaga iraza ari umutuku. So donc ufata iyi creme ukayivangira muri developer. Nta nubwo bisimelinga nabi. Tukamariyemo, noneho batubwira ko iyo umaze kubivanga urafunga neza ubundi
So guys, ndibaza ko noneho umuhejuru hose turasa nk'aharangije. Ndashaka gusiga mu mutwe hose ubundi tugatayiminga tugategereza ntuze igakora akazi kayo. Teinture igakora. Okay. Ubu noneho ngiye kugenda nsiga muri twa duhande, mu mpande, imbere, nana sigirize ku buryo igera no hasi ku mutwe. You know, ko ndabona na move yatubera sinzi ibyuki murabitekereza mute? Na move tuzayishyiremo. Kubera ko uyu ni umusatsi wo ku experimentingaho. Ninjya gutereka niba nzanatereka nzawogosha wose wose noneho ntangire bushyashya. Yo mana, ariko njye ndabona ari move, sinzi niba batantoboreye. Uzi ko uko itinda ihindura ibara, reba uko twatangiye. Ntago ariko turi gusoza ntuzi se. Ubu noneho ndimo ndagenda ngeza no hasi. Nindangiza. Akaboko kanjye k'ibumoso kabaye ikinya. Mana, umbabarire ntuza yanjye umusatsi wanjye ntucike, kuko hari igihe nari nashyizemo igihe nari mfite agasatsi gakeya, igihe nguhindura umukara, ntabwo nahinduye umukara mbishaka, nashyizemo produit nshaka kuko uba waves nk'uku nguku, kubera ko hari hakirimo tentiri n'inshyashya, umusatsi wose urapfa gushiraho ubwo waburanyije. Ariko yino, kubera ko nzi ko umusatsi wanjye umera vuba, ntago nabaye concerne cyane. Ariko ari nk'umuntu utinda kumera umusatsi vuba, umva kaba kamubayeho. Umusatsi wose rero twamaze kuwushyiramo, noneho tugiye gutegereza iminota. Bakonseya ko ugomba gutegereza niba umusatsi wawe urimo chemical, urumva ko njye warimo texturizer, donc ugomba gutegereza iminota 25, waba uri natural ugategereza iminota 30, waba ari umusatsi w'imvi cyangwa se umusatsi ukomeye cyane nk'uwanjye ugategereza iminota 30. Tugiye gufata risk rero, dutegereze iminota 30, ngiye gushyiramo timer, then I will be back in 30 minutes. Let's hope ko umusatsi wanjye uba utacitse, umusatsi wanjye uba wakoze ibyo mba gukora. So yeah, timer iminota 30, then yeah. So Ibyuki, timer yanjye rero imaze gusona iminota 30 irashize, ariko ntabwo ndi shaka iminota 30 ishize kubera ko irihuse. Niba ari uko hari ikiganiro cy'umushuti wanjye ufite YouTube, nariho ndeba. Ndabona natazi, murabona bimeze bite? Already Imana imfashije, reka guma gutya byaba ari fresheri. Ariko nibitaza bisa gutya nuko ndababara, kuko kano gakaba nduva nanjye gafeeling. But anyway, igikurikiyeho rero ngiye kuri instruction sheet batubwira ko ugomba kubanza ukarensa n'amazi yonyine, ukavanamo kala, warangiza ugakoresha shampoo, wamara gushampuinga ukabona gushyiramo iyi conditioner yabo iza muri kano kabwate, nayo nayiberetse nkitangira. Donc mana sugambare bikaza bisa nk'igihe mudamu ako nako byashoboka. Bayiniye namara gushyiramo conditioner nkategereza gato minota 5 minota 10 kugira ngo
you know, ikore magic, ikore ibyo igomba gukora ubundi namara nkabirensa nkabivanamo narangiza basigamo kano gatibe tukawu styling. So let me go and do that, then I will be back. But yeah, fingers crossed. Guys, after an eternity later, I'm back. This is how the hair turned out. So I was excited about this color. Numvaga ko ariko biraza turning out. Me nuko byatanze out ntacyo bibaye na color iri hagati y'umutuku na shokola n'umukara. It's not bad. Maze kogamo rero nashyizemo ka kampure bampaye, ntago nashyiramo aya mavuta a keeping a curls cyangwa se agira curls akakalinga umusatsi, yitwa Texture My Way Curl Keeper. Ndetse nkoresha na jeri y'amakarire, curl and wave gel activator isanzwe, kugira ngo umusatsi wizinge gutya. Ntago ndi gukoramo cyane kubera ko ntago biruma, ariko so far it's not bad. Let me know what you think in the comments section. Sinzi uko nabigira kugira ngo murebe color yayo no kuyataninza uti. I'm not mad about it. Let me know in the comment section, what do you think, guys? Do you like it or you don't? Ese ari ibingibi n'umweru ibyo mukunze cyane ni ibihe? Njyewe akagakunze ko kari natirere kandi ko ntago gashoutinze ntago gasakuje wakajyana ahantu hose. You know, for now, reka tuyirokinge ukwezi, nyuma y'ukwezi bavuga ko nyuma y'ukwezi, hagati y'ukwezi n'amezi abiri ushobora kongerwa karalinga. Nibirangira ntabikunze neza nshaka kugusubiza kumweru cyangwa se nkashyiramo agatuku cyangwa gake, you know, I don't know yet. So guys, thank you so much. Mwakoze cyane kubana nanjye. Mpa like, comment, subscribe, niba utarasubscribinga, sharing. Till next time guys, ndabakunda cyane, naho utaha. So yeah, turi kuri lumière y'izuba, nuko nguko umusatsi watanenze out. Yes, ijya kuba burgundy ariko itari, you know, itari clair cyane. I'm loving it. Ubu ngubu noneho curls zanjye ziragaragara kuruta mfite umusatsi w'umukara tsiriri. Yeah.